Ese wari uzi ko n'umukobwa Deshire Silver afite amafaranga asaga miliyoni 700 z'amanyarwanda? Ikindi n'umukobwa Deshire Silver yagiye ahura n'abandi bahanzi benshi bafite uruhare runini cyangwa izina rinini nka Rihanna, Burna Boy, Nicki Minaj, Wizkid, Lady Gaga, Cardi B ndetse n'abandi. Ese wari uzi ko Deshire Silver yagize amahirwe yo guhura n'uwo bita Bill Gates, umukire ufite akayabo k'amamiliyari n'amamiliyari? Ibi byose nibyo tugiye kugenda tugarukaho muri kino kiganiro. Wowe icyo usabwa nta kindi no gukanda subscribe kuri no channel kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge nibizajya bisohoka ujye kibona kigisohoka mu bambere. Kandi niba kino kiganiro gikunze ukande like. Jya mugiye kubana muri kino kiganiro banyita Promesse niyo nagize, dutangirane. Kanda like na subscribe twigendere. Bamwita Deshire Silver. No mukobwa Deshire Silver afite imyaka 31, yavutse mu mwaka w'1994. Deshire Silver kandi yavutse tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi, avukira mu karere ka Huye. Uyu mukobwa akiri muto yabuze papa we kuko papa we yishwe mu mwaka w'1994 muri jenoside yakorewe abatutsi. Mu mwaka w'1999 Deshire Silver yari afite imyaka 5. We na mama we baje kwimukira mu gihugu cy'Ubwongereza, i London. Deshire Silver afite imyaka 6 yaje kujya kwiga ibintu bijyanye no kubyina mu kigo cyitwa The State Coach. Iki kigo cyamwigishije kubyina ku buntu. Deshire Silver avuga ko ari naho yakuye umutima mwiza wo gufasha. Akura yashinze foundation yitwa Deshire Silver Foundation, ibarizwamo abana b'abakene gusa afasha. Kino kigo The State Coach cyamwigishije kubyina ku buntu. Murabizi ko ibyinshi muri bya bihugu bituwe n'abazungu bafite ikintu cy'ivangura bishingiye ku ruhungu. Uyu ni umwirabura, uyu ni umuzungu. Deshire Silver kuba impano yari afite, we n'abandi bana b'abazungu bigaga muri icyo kigo hamwe, bose wasangaga barusha kubyina. Deshire Silver ikintu cyaje kumuca intege nuko abo bana batangiye kugenda bavuga ati karagakobwa kagakara, karagakobwa kakirabura. Ibyo Deshire Silver byamuciye intege, yumva ko ibintu byo kubyina ashatse yabivamo. Deshire Silver muri icyo gihe yumvisha acitse intege, gusa mama we yamugumishijemo imbaraga, aramumotiva, aramubwira ati tekereza ku cyo ushaka ntutekereze ku byo wumva. Ayo magambo mama we yamubwiye byatumye agaruka muri mood neza. Deshire Silver ku myaka ye 15 gutyo kuzamura, yari atangiye kumenya n'abahanzi b'ibyamamare benshi bagiye batandukanye. Uno mukobwa Deshire Silver yaje gukomeza kwaguka kugeza aho yatangiye kugenda abyina mu ndirimbo z'abahanzi bazwi. Yagiye abyina mu ndirimbo nyinshi zitandukanye. Deshire Silver hari indirimbo ya Charles Gambino yitwa This is America. Uno muhanzi Deshire Silver yayigaragayemo kandi indirimbo yagiye yamamara ahantu henshi ku isi, haba muri Europe, Amerika, Asia ndetse na Afrika. Ikindi kandi uno mukobwa yagiye akina andi mafilimi menshi agiye atandukanye, nka filimi yitwa Africa United. Ni filimi yagiye imuzamurira izina cyane kuko yaramenyekanye henshi hatandukanye, haba mu Rwanda ndetse n'ahandi. Deshire Silver nuko nguko yatangiye kugenda azamuka. Mu mwaka wa 2019 Deshire Silver yashimiwe n'umukire wa mbere wahoze ari uwa mbere ufite amamiliyari n'amamiliyari, Bill Gates. Amushimira kubw'uruhare ari kugenda akora cyangwa uruhare ari kugenda atera isi yose ndetse na Afrika, yerekana ko abirabura nabo bafite icyo bashoboye. Kandi ikindi Deshire Silver n'umukobwa ukunda gufasha, kuko mu mwaka wa 2019 nanone yaje gufasha abakobwa babiri b'utwana duto tw'uduhinja twahuye n'ibyago tukivuka, nyina watubyaye ahita apfa. Uyu Deshire Silver yemeje kuturera. Ubu ngubu abo bana babiri b'abakobwa bagiye bafite imyaka 3. Urumva ko ni umukobwa ukunda gufasha. Si ibyo gusa kandi uno mukobwa yagiye akomeza kwaguka mu ntambwe ze mu bijyanye no gutera imbere. Uno mukobwa yagiye akorana n'abahanzi benshi bagiye bakomeye nka Rihanna, Burna Boy, Nicki Minaj, Wizkid, Lady Gaga, Cardi B na wundi Charles Gambino bakoranye n'indirimbo Deshire Silver ari kuyibyinamo. Deshire Silver abantu benshi bazi ko ari uwa hafi aha. Kugira ngo mubyemere, YouTube channel ye yitwa Deshire Silver Foundation, mugine muyisure. Deshire Silver Foundation imaze imyaka 10 ishinzwe. Ruva ko n'umukobwa wakunze gukora agenda yiteza imbere kugeza aho ageze ubu. Deshire Silver kandi n'umwe mu bakobwa hano bato dufite mu Rwanda bafite akayabo k'amafaranga menshi. Deshire Silver afite miliyoni zisaga 700. Uyu Deshire Silver nkuko nagiye mbikubwira ko yagiye ahura n'abahanzi batandukanye ndetse n'abakire ba mbere ku isi dufite. Deshire Silver yaje guhura n'umuperezida wacu Paul Kagame. Paul Kagame amushimira uburyo ari kugenda ateza imbere u Rwanda ndetse na Afrika yose, by'umwihariko gufasha abantu. Deshire Silver afite ikigo cyangwa foundation yise Deshire Silver Foundation. La foundation mubone irimo abana batari bake ni ya Deshire Silver. Urumva ko n'umukobwa ukunda gufasha. Ikindi kintu gitangaje kuri uno mukobwa ugomba kumenya,
nuko uno mukobwa Desiree Silva afite ikibumbano cyangwa stati mu gihugu cy'Ubwongereza mu murwa mukuru wacyo i London. Ni ibintu bitangaje. Uno mukobwa kuba yarahuye n'abasitari bagiye barenze dufite hano ku isi, agahura n'abakire bambaye dufite hano ku isi, agahura na Paul Kagame, akagerekaho no kuba afite stati mu gihugu cy'Ubwongereza noneho mu murwa mukuru London. Ni ibintu bitangaje. Ibya Desiree Silva byo ntitwabivuga ngo tubivemo kuko ni byinshi. Reka nongere nkwibutse gukanda subscribe kuri ino channel, ufungure inzogera kugira ngo ibiganiro byiza by'ubwenge nk'ibi ngibi ibizajya bisohoka ujye ubibona mu bambere. Kandi nimba kino kiganiro gikunze nyaboneka kanda like. Iki kiganiro twagendaga tugaruka ku mateka ndetse n'ubuzima bwa Desiree Silva mu ncamake. Nimba ushaka ko tubirambura byandike muri comment. Kandi ikindi kintu ugomba kumenya, ino channel iceho ibintu byinshi bitandukanye kandi byiza nk'ibiganiro nk'ibi ndetse na comedy mu bantu bakunda kwidagadura cyangwa guseka. Nyarukiraho urebe izo comedy ndetse urebe n'ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge. Kandi nyaboneka mwibuka no kujya muri comment muvuga ikintu kimwe kuri uno mukobwa mumubonamo. Ndabakunda cyane, duhere mu biganiro by'ubutaha. Ciao ciao.